urabona igihe mba nakomangiye wa mushenzi we nta soni uba ufite je ntibarakwakira iyi ndeyo ntabwo ari gatumwa ntabwo indaya ibikobwa by'ibibere bigwa hariya binini bitafite uko biteye biteye nk'amavide si ubundi wajyunyugwa njyewe nakubwiye ngo kobe naho ubundi kuboroheje bari abakobwa kuri ofisi nyine byaranshimishije kuko barambangamiraga bya danje urebye nta nubwo ari wowe wenyine jyeweho numvaga bandambiye neza burundu ahandi narebaga ikintu nabakorera nanjye ubwanjye nkakibura ngaho batwandaritse imbere afite rero imibuno hariya imeze nk'ibirunga bya karisimbi shayiwane banishaga umutwe ariko urebye njyewe akenshi banishaga umutwe ku byerekeranye n'akazi kubera ko bafite n'ingeso mbi z'uburaya nta kindi wenda umva njye barambangamira ngo ubyumve buri gihe bambaza ngo dupfane iki ntazarukuganiza nkabona unahise ahagera nyine umva bineza nubwo urangiye wenda byari bimbangamiye ariko nawe nyine byari bikubangamiye ubuse niba urashimira undi cyane ni njye uragushimira cyangwa niwe uranshimira ni njye ugomba kugushimira kuko wakoze icyo nifuzaga birumvikana ukaba uri umubwiye ukuntu uranshimira mu buryo bwimazeyo ahubwo wowe mbwira ikintu cyakunyura kurusha ibindi byose aba ari cyo nkora kivumbure nibyo nshaka wowe kugira ngo nyereke ko byibuze waba uzi n'ikintu kimwe cyabasha kunshimisha ubwiwe mbese icyo ni ikizami nkuhaye ndahita menya ko koko uzi ikintu nkunda si ikintu ndi bugukorere ntabwo nyizi kimbwire iri joro basi ndi bukuraze si byo kundaza ijoro ryose yego ariko se nanone kundaza yo ni byiza kundaza ni byiza pe ariko se urumva bikwiriye yes birakwiriye cyane tutari abana koko ariko n'ubundi ndi uwawe urabizi dore ibyo ni bya bindi wumva ngo umuntu ejo n'ejo bundi ugatangira ukambwira ngo ndi indaya kandi ubundi njye ni umugabo wiyubashye no ntabwo nakwita indaya kandi uri umugabo wanjye kandi turiya tumaze kuryamana erega niyo wanirinda nta kibazo nawe siko ngo ukunda nawe si nkunda ariko ndagukunda ariko urumva ibyo ngibyo bitashimisha ababyeyi bawe ndetse n'abanjye ubumvisha ngo naguteye inda tutari abana nyine twahita tubana mbese ubwo nyine wantera inda tugahita twibanira ntese ari cyo bitwaye mbere y'uko nkuburongora mbanze ngutere inda nyine ntikukuganda kuraza ubwo nyine ubishatse nabyo wabikora kiri no mu gihe cyiza nyine oke cyangwa twanakwikingira tugakoresha agakingirizo oya oya byo gukoresha agakingirizo byo ntabwo birimo none si ubu kwemeye ubujya kubera ko twaba turi kwirinda twakoresha agakingirizo kuko n'ubu ngubu wenda icyizere kiba gihari ariko ntabwo turajya kwipimisha ngo umenye uko umeze nanjye umenye uko umeze n'ibyo byo guterana inda igihe kitaragera wenda kubera ko ushaka kunshimisha twararana tugakoresha agakingirizo tukirinda noneho dute na nyuma ukazabikora neza none se ntabwo nyizera ntabwo wizera ko ndi muzima nta n'impamvu yo gukoresha agakingirizo oya ibyo bibaho ariko si wowe uteye inda koko iwanyu bakumva ko ndi umuhungu w'igihararumbo kandi njyewe ndi umuntu wize sha aba hano si undi ko narutse navuga ko afite umukozi wundi yagiye mwakingura kadogo
Igihe mbarumve ngo hano bazanye umukozi undi umukozi aba ari uwo gukora iki ni umutako mu rugo Kadogo urabona igihe mba nakomangiye wa mushenzi we nta soni uba ufite igihe mba nakomangiye uba uri mu biki ngo baraguhemba muri ba bandi bahe uyu munsi utarenze n'ukwezi mpita mwaka intuza zanyu ibyo mwakoreye ubundi umuhaye baguhemba yiki gicucu gusa wa mushenzi we garuka se ukenjana utaha urengana ntabwo iki aho njye ndahazi iri kunyumva hano impanuka ari nayo nje kureba kandi n'undi munsi tazongera kunyaba wa kigoryo Jabaretse kugenda. Ndehese kwamushenze. Hano ntabwo ari mu kabari bagenda binjira gutya binjira gutya. Ibyo ntago bikureba. Uwanje kureba kandi nawe. Nundi mutsi jya umenya ukureba gicoco. Nundi ariko nyine. Jya umenya ibyawe ariko mva ntukagendeho. Hano ubyo kaba kankandagira. Nundi mutsi. Wanjije. Gurika basi yumvikana. Kumvikana numvikana nawe iki? We mvugana nawe iki? Karya si nkawe robye kirimo kinegaguzwa mbese uranegaguzwa unegaguzwa ibiki dore uko rusuko suri nta namavuta ugira wowe hayo nundi munsi ibyo ndeba wirebe igihe ninjiye hano kumva gicucu dore uko rusuko kunyitegereza cyane wankunze ahubwo munsi mbaye ibindi agiye kurya nita muhitanira mukiza Cyo gusa arya neza iki navugaga ngo ni birangiye guteka araba ari fresh gateka amabuye gateka ibirayi windeba cyane kuvuga urebezwa hirya wa gicucu none se none iki uriyo nakubwiye ngo ntongere n'undi munsi kumvuga reko nyuma ujye uvuga ibikure jya umenya ngo ninde ukomanze uramufunguriye kandi nzongera kugaruka no nkasanga nkakomanga nkamara isaha hanze nzakwica wamushyiraho icyaba zanakwiruka nta soni ariko nubwo uri ibyo byiza amenyo aje kurya ngo nta n'isoni ufite wowe ntibone isi ndagira isoni ziki ngira isoni ndabizi n'umwana wandaye ubundi wewe uzi kurutama ndaye n'inyoko njye ntago ndindaye ubundi reka nkubwire usibye kuko uri mwiza usa nk'agakamaro ubundi kari fresh ese nkubona nkavuga ngo nimeshye nkagukubita urushyi ni igitoki niko usa nkacyo none nkahita nkukubita urushyi imana ikayahita imana kuko nankubise umukobwa mwiza usa n'igitoki njyewe nakuretse ubundi nkawe baragutoraguye wararezwe waracuzwe cyagenze bite warabyawe warabwagwe cyagenze bite ngira uburyo wavutse niko nikabi nukuri nise kubona muri byo ngibyo nabo barakoze ikibase ndabona waratoraguwe yego naratoraguwe ngewe akubundi reka mubaze ko waje wishinga hano wiyizamura wigira nakuretse buri wihirinda wiyizamura uriterera umubita urushyi kuko uri mwiza urigira ubundi hano uje kumara iki nta nubwo nguzi hano ngewe Nazo nzi hano nubwo ubundi se wamenya bikakumarira iki wowe none se ubwo nkumenye simenye ko uri mwiza nje hano naje kureba meya ubundi meya arahari genda bibonye itabona ko uje kureba meya gusa uburyo uje wari uzi ko ari we nje kureba karyasi oya gusa ariko nanjye ndebye ndi igisore cy'igitima cyiza dore uburyo rusa se bagusiga imbyiro bagusiga dore uko rureba gutyo yifashe gutyita nibuka kiri umukobwa mukuru yahita bakabiza umuntu kabiza usa n'ibiki wanjijiwe yego ndinjije pantu b'imbwa nkamwe ubundi imbwa zahozeho koko koko kantu ushyizemo ntabwo ari imbwa koko isi ariko reba n'imbwa igira ubwoya ubundi si n'ubwama cyangwa n'ubwoya nta soni ariko reka mubwire dore uko gisuko gusa nimba utaje uri ukundi kuntu uje washyutswe kabisa kuko uje watari cyoko n'amacini gusa iyo ndabasi waretse nkavuga nkarangiza wangekerawe niyo nabiba byaba byambayeho nje kureba meya ntabwo ari wowe uri kunyumva n'undi munsi wanjejeho uje kureba nje kureba meya ntabwo ari wowe
kusamehe uyu musore arya neza. Arya amabuye. None se umukobwa mwiza uje kureba menya ngo akurongore? Atandongora. Harugari kiremba. None uko navugaga n'ukuri washyutswe. Niyo nashyukwa. N'undi munsi wanjye geraho yo mutwe mubi. Niyo yandongora ntibikureba wanjeshiwe. Uragira ngo ndongore nturi mwiza. Icyo ni icya mbere. Nta sura ufite igaragara. Ikindi cya kabiri. Rebyo bisatsi meze nk'aho nta bogoshi babaho. Ubundi nta bogoshi ngo byuze ngo ntagusigire. Kandongore. Iyo ndongoye birakureba. Hari ubwo ari icyawe. Ntabwo bindeba. Igituba hari ubwo ari icyawe. Jya umenya ibyawe wanjye geraho. Ariko ni nyine kubera ko atari icyanjye. Nanjye mfite imboro yanjye. Kandi uravuga ngo nimba mushaka. Uyu murizo wawe se umuntu yawe amaze iki wanjye geraho? Uyu ni umurizo uri fresh. Ubundi ni njye munsi wa kabiri. Ngo iki? Ubundi wowe amabyi gusa. Keretse niba uryamana n'amatungo. No nta muntu waryamana nawe. Ushobora gusesereza ni ukuri. Ariko reka nkubwire. Ubundi njye mfite igikoni bita. Ndakubita ku itaka ry'inombe. Amazi akahita anyara. Ese washobora kunyaza wanjye geraho? Wowe? Wowe? Si ukugira gutya. Tune cyo gutoba gutya. Gutyo se bapfa kubikora wanjye geraho. Amazi agahita anyagira ati shyuyuyuyu ingegera nka umukozi nk'ubwo wamuza ndatankwirukanishije uri konyumva ako kantu ushyize muri aba ariko nuko nakwirukanisha saa wajya cucu jya umenya akazi kakuze ni ugufungurira abaje hano kandi inda izongera nzakumena uwo mutwe hano ni igihe ugomba kujya ukingura uwo mukobwa njyenyine abandi ujye ubasubiza inyuma rero nimba ariwe nzajya nkingura uwo mukobwa ngo tugomba kuzabyumvikanaho neza numvikana nawe iki nta soni ngereka nkubwize ukuri ubundi nkawe igihe nahereye mara amagambo yanjye mbwira nkawe ingegera nkawe inyongerera kubabara ntabwo ari nawe naje kurira nawe nje kuramenya uri kunyumva urababaye ikamuyoreza gahoze bene wanyu bo kwa nyoko wangegeraho ushaka gushinyika naguhonda nagukomagura n'undi munsi kumva utazongera nkakumenagura nzagusatura umutwe uri kunyumva dore ko kinega guswa kandi gera yewe uri mwiza gusa bizu bo urumva kubera wenda kubona kubabaje ako na nugari njyewe byari akazi ni ukwihangana nshaka kuguhemba ikintu cyose ushaka urumva ari iki kintu ushaka kumukorera cyagushimisha turi kunsohokanye tukajya ku Gisenyi ku Gisenyi ariko kubera ko ari byo ushaka nta kibazo urakoze cyane nta kibazo ariko umujinya wari ufite rwose ubugabanye birangire biriya nyine ni ibintu biba bibaho gusa nta mutima mubi yego nta kibazo wawu n'undi ntibintunguye pe ntabwo bintunguye naje mbizi umva muko haguruka shishwa pasoni njye nari mbizi neza hamaze imitsi naha indaya haje n'indi ubundi nanshinze umukobwa ve ariko ura umva winyicara hano niko igirayo uraje ntibarakwakira iyi ndaya ntabwo ari gatumwa ntabwo gute murangira munyaka banze tuze mbere y'uko mvuga ngo uhamagaye ngo uze hano ahubwo ni nde wakuzanye hano hano ni wanjye ugomba kubimenya aha ni wawe kuva ryarise kuva ryarise umukobwa ni wahe wamubajije se singuyu nakwibwira we nakubwire aho ntuye aho nturuka n'ikinzanye uri ku nico ndicyo kuri we ko wagira ngo uzahuzanywe n'amahane se sobanurira bimubwire tobora uvuge meya tobora erura bishyire hanze uze ubundi ubone kuvuga toza toze iki njya uzi nge muri ako gahanga nabo hano habaye mugi ni kadirake ni hehe akizo ndangu uri kumbwira ko uyu mutsi hazi ejo haje ejo hazi ubundi wabaye robwe ikora hano ngora ba umva reba hano
muri zo nda nanjye ndimo cinguka muko nanjye ndimo umva nkubaze ningire nze ni nda yawo umva umva muko re nago ndimo uri kumva umva muko mutagwanira hano tugara we umva muko Nazaku nata mu pfure mitsa doma ben uri kunyo fata kasamenye hagi chuchu uri kumva uri kumva zidaye uri kumva Urambaze iki ndi kukubaza nsubiza
Nsima mwisha urafuche kubera kwa kurushubwiza basi. Uvuze ngo ikiruka. Ngandi ushubwiza? Oya, uri mbaje unyiza nuko unyiza cyane. Unyiza uri mwiza byatari. Uri byutifo. Forever. Ariko ibyo naga ibyo nkubajije. Subiza nda kubwiye ngo umukingurire. Mamuja wenda nawe wamwibone n'ukuri kwimanye na rebyo bwiza bwe aravuga ngaje no kubasura yavuze ngaje kubasura umukobwa mwiza nkuri nyange gose ibyo nibyo ndi kukubaza ariko mamuja icyo bita ngo kumanda ugasobanurira umuntu ukahita ukata gutya sobanurira upfukame biravuga we ako mamuja upfukama kandi ndee ninda kubwiye ngo ufungurure uriya mukobwa mamuja nge gose zimye kukubesha nani mfite imitima ibi Umukambwira ngo kingura undukambwira ngo reka gukingura undukambwira ngo byihorere undi wakambwira ngo yiboneze mabuja wayego ashinjiza ngo kingura none kingura none ukingura cyangwa n'uriya mukobwa umutima undurambwira ngo mureke yinjire undurambwira ngo wimwinjize none mabuja kuko umubabiri umwiye gutyo Mwangiru kwa ujisele chiza, na kukuna ina wakuna mkoka inji. Ruga. Kona. Uri kurira? Mm-hmm. Nishini. Wa mchingwa ya ndugu ya ure nganzira? Ako sima vila. Kuku. Uwendi, ejoni kwa sana kwa. Kwa kuwa nuli mkazi kechi mauja. Kwa chichaji ungi ya ngoro gara, ngoro karame. Nijiendi mkazi mwanu kajusa kunderanja. Nyeo na vya tinamanja kukunderanja. Ne kaze aze njine tu. Uwe kabi. Umba mkugire lugara. Mhaji tina gore na timu. Nichi timu. Chena ya kuwe njila muru rugo. Mhaa gure nganzi langu hai. Nguja kumuchingure. Uri kunyiva? Iko. Kubera izo mpamvu kubera kwa kingururu ya mukobwa ngiye kugwiye igihano cyo buya nyingurira abagabo gusa siba we byo nagara ibyo mvuze byo nduza ni basa amazi hano irukamba bareka bimwe lukas kogiso tujye ko irukamba cyaranze mu hondo kogiso amahero banguka kandi Kandi jawo tari gutineka. Cyangwa ngo rutwe ndumene. Mubwiye ngo ngereho utari kugira ute. Nari guseka. Nesa uri guseka we. Ubika umutwe mo hano. Aya mazi ya nkuya mare. Nutayamara urambona. Gira vuba. Na maneza sefo. Yamwe. Yamwe. Mawuja reka manzi mubazi twa kitonye. Uzongera gukingura igitsina gore hano? Ubikamo umutwe vuba. Ubikase. Uzongera gukingurira? Uzongera? Oya. Okay, numara y'iminota 5. Bibeshye ukuramo umutwe urambona. Ngiye kujya mu nzu ngari kutera ukura, murambona. Wawukuyemo? Yeah. Gwavara mafu. Aha. Reka nkubwire. Reba hano. Uzongera kugira umukobwa utingurira. Utafite uburenganzira. Nene hibasi uzayi nkuyumutse neza unayikombe. Urumva? Kokirebejwe. Ongera ubikemo. Ndabona utayahaze neza. Ubikamo. Ariko zimabuja basi wenda nani ariko njari mwengu fiti ndabizi urakeka ndabizi ko nazo umeze nka babagabo bafashije babamba Yesu lo bacungu ugunyisiki cyangwa ibyamwe zabipfure nje ndikure unyisiki Yesu unyisiki umabuja muzimabuja mwisi Yesu yafashe abantu abagabo ni imizati abagabo ni amasi Mabuja, umuramuze urambatiye ngo vuye ibyabyo. Urangije urambatiye.
susoni kuko ukabyarawe reka mubaze ubu igiye tumaranye nicyo kuzu umva nkubwire meya sinenzi ko anabagutse uri kunyumva waragiye umpindura nk'umugore wawe uko nyifuje mbona undongora uko nyifuje uko witsambuye uko giruta uko usuze uko ryamye uhamagara nde uhamagara Sonia ngo vayo ngo nkurongore ngo nzakugira umugore nese nabiguhakaniye namenye ko mama wawe yaje hano akakubwira kuzarongora umukobwa ngo niba bamwita Jori niba ari ingigwa Jori simbizi akoserika umva meya ndakumva rwose hano habaga ibikobwa bibiri mubeshya leta ngo mama muri mu kazi ibyanya rukwigwa murongorana gusa ubundi ibyo bikobwa bire ngo mpangane nabyo ko naje niteguye buretse mubwire rwose ibyo bikobwa uri kuvuga bibiri hano hari abakobwa babiri muri iyi minsi bibikara nk'uko uri kuvuga ariko kubera imyitwarire yabo mibi ntabwo bagikorera hano nabohereje kuki kukazaho twari dusanzwe dukorera ariko ibyo wowe uri kungereka ngo njye nabarongoraga ni abakozi bamaye bo kumfasha mu gihe turi gukorera mu rugo ntabwo njye ari indaya zanjye urambeshyira rwose aho ngaho aho uribeshye na mama wagira gutya baraje ngo ugomba kurongora umukobwa ngo witwa Jori ngo ni mwiza ngageze ate ngo baramushimye ndaje ngo duhangane ahubwo mbwira niba ari uriya Jori nsanze hano umva bimbwire neza uwo muntu waguhaye amakuru arakubeshya noneho ijana ku ijana njyewe nabukoneganya urumva usibye ko ari wowe nabwiye ko tuzabana ubu ngubu ke na undi mukobwa mfite navuga ngo tuzabana umva meya ndarambiwe ako wagize gutuza ngaho saa sita nimugoroba ese uri igiki muri wowe uwo mubiri wawe tuza ugira ngo ni bya birwara ejo uzaza nanjye ukambwira twarongorana ejo nkumva ngo narwaye ibyo birwara sinabwo nyize ubundi mwizera mbese urumva twabana gutangira ngo kucyubeshya ngo nta mukobwa ugize wanjye ngo ntaki nsanze hano umukobwa ariko usanze nta kintu turi gukora wasezeranye watanze amasezerano ku kivu hehe uzaserukana amakunga amabyi nta soni wavuze amagambo mazima nta soni ufite ubwo amagambo kuvuga urumva ameshe koko wavuze amagambo mazima kumeswa gusa byibuze se ngira urangi wanjye ndakubaha ariko nawe ubwawe urisuzuguza indaya ibikobwa by'ibibere bigwa hariya binini bitafite uko biteye nk'amavide si ubundi wajya unyugwa njyewe nakubwiye ngo abo bantu bagiye kujya mu matwi bakakubwira ngo ngiye kurongora ngo mama ngo yaje hano ngo ibiraya ibyo bintu nta shingiro bifite kandi niba ushaka kubyubakiraho ubwo ngubwo rwose njye ntuzandenganye meya umva singize pe ikindi ndanarambiwe ndambiwe kujya ahantu humura numva ngaho fone irasonye mbwira meya yazanye indaya ngaho fone irasonye ngaho meya asonye wajye wigenzurira ibyo bintu baba kubwira ngo fone ngo izasona nigenzurira mu igenzura ryanjye rero hari icyo ryafashe usanze ndikurongora ntibarongoraga ariko mbere yuko barongora amanzi iki ntese hano ni mu buriri guhaguruka uvana ujya mu buriri bisaba iki ibyo ni ibyo uri gukeka sibyo umva meya jya ubanza wizere mu mutima wawe yuko umugabo wawe ari umuntu w'inyangamugayo noneho w'umuyobozi urumva mbaye indaya abandi bantu bari umuyobozi ukunda abagore ukunda indaya mbese we ntabwo njyewe niba ari ahangaha bigeze rero ubwo njyewe ntuzongere kundenganya nta n'ibintu byanjye njya kubwira by'ukuri kuko n'ubundi ntabwo ujya umfata nk'umunyakuri sibyo umfata nk'umuntu ukubeshya umfata nk'umuntu utari seriye urumva ukanshinga ibyaha ukamarabika ndi umuyobozi ibaze mbese ibyo bintu bigeze hanze urusha n'indyarya zose zibaho urafata abakobwa umwe babiri batatu bane ukadushyira ku murongo ukatugira ibikorwa weho nandi nyine hari ibiraya bibiri nsanze byahavuye byaragiye urabizi ibyo biraya wambwiye ngo wabyohereje muri ofisi aho ntazi hari na kiriya nsanze aha ariko meya byuze wakubake n'izi ugeze usanga navuyemo ipantaro unayirambitse hasi nakoje ngo kuyivamo bisaba iki bisaba kuyifungura nyine none se kuyifungura bisaba iki reka nkubaze